mama nara yet kudengere mure. Aye mama nara yet kudengere mure. Thank you.
Sebas. Nava ko ni byishimo yabako bakunzi ba Rayon Sports n'abanyarwanda muri rusange nava ko namateka natwe twandikisha no mu Rwanda numva ko ni ibintu byadushimishije kandi natwe byaturenze ubona ko naya masaha muri iki gicuku ukabona abakunzi ba Rayon Sports ari benshi cyane muri rusange bakame gutsindwa ibitego bibiri ariko mukaza kugaruka mu gice cy'akabiri hahindutse ibintu byinshi n'iki mwaganiriye mbere na mbere kintu cyadufashe ni inama twakoze mbere uko dutangira umukino yaba twebwe hagati y'abakinnyi bacu yabakinnyi ugite cyacu navuga ko ni inama dufashe kumva ko twatsindwa igitego ku munota wa mbere twayitsindwa ku munota wa nyuma icyangombwa nuko tugomba kuguma mu mukino byanze bikunze kandi tukabasha kujera mu kirere neza nkuko bigomba bakame captain hakurikiye iki nyuma yo kugera mu matsinda ku ikipe ya Rayon Sports nibyo koko intambwe ya mbere turayiteye ibisigaye harimo kandi kazi na kazi nako tugomba kwitegura neza dufatanyije n'ubuyobozi bwa Rayon Sports ndetse n'abanyarwanda muri rusange bakatuba inyuma kandi numva ko byanze bikunze uko twageze hano hari n'ahandi tuzagera kandi hashimishije ni iyihe ntego mwihaye mu matsinda hari umwanya wa mbere hari wa kabiri kwikarifia muri quart de finale umwanya wa gatatu ni iyihe ntego objective dufite ni ukujya muri quart de finale tukava mu cyiciro tuzaba tugiyemo tukajya mu kindi numva ko byose birashoboka ngira ngo twarabiharaniye ushize umwaka ushize byaradushitse kujya muri Champions League biranga ariko numva ko uyu mwaka byanze bikunze imbaraga twe twakoresheje n'ubwitange dufatanyije n'ubuyobozi bwa Rayon Sports byaragaragaye numva ko nta muntu byatunguye kuba twarabashije kwikarifia bakame wowe w'umukinnyi
Thank you.
kwiruka. Nako bagera iyo. Ubu se abasirikare barashigaye. Nako bagera. Ora umutse. Sada mu muryango ushafunguka. Reka reka. Yego. Ubu mukirwa mugabo ari gufotora hari.
Thank you.
Yeah, buddy.
Thank you.
tukaba turi kumwe n'abafana ba equipe Rayon Sports hano kuri Stade General ya Kigali aho baje kwakira equipe yawe nyuma kuva mu gihugu cya Mozambique witwa nde? Twa Feza. Aya mafeza wakiriye gute aya mateka mwubatse kujya mu matsinda bwa mbere mu mateka y'umupira w'amaguru mu Rwanda? Twayakire neza tuvuye Kanombe tuzanye n'ikipe mwabibonye turi mu byishimo nawe urabyumva. Ngo byari byoroshye na gatoya cyane ibitego bibiri mwaratsinzwe ariko umukino wagiye kurangira ngira ngo imitima ya bamwe imerewe nabi cyane. Bibiri yabihe byari bimeze gute ku bafana muri rusange? Oya bisubiremo nuna bisubiremo. Igitego cya mbere cyagiyemo batera penalite barayihusha cyakabiri kigiyemo tavuga ngo birarangiye. Yo kuba nka Barisa. Ariko aho twari turi twazamuye Murera. Hanyuma mugeze mu matsinda ubu nk'abafana n'iki noneho mugiye gukora aha murasabwe ingufu nyinshi? Cyane rwose. Tujye gukora kuzamura ingufu abafana I mean abakinyura bareba ko bameze neza. Yes, tujye gukomeza ingufu nk'abafana. Na ukomeye cyane wa equipe Rayon Sports wowe bakwita nde? Nitwa Niyo Kwizerwa Eric Kabanzi ku izina rya Nzovu. Hanyuma Eric wowe kugera mu tsinda bwa mbere ni amateka akomeye cyane umupira w'amaguru mu Rwanda ibyishimo wabyakiriye gute n'ubu ngubu muri aya masaha y'isaha cyenda z'ijoro waje kuri stade ibyishimo bihagaze gute? Hari ikintu cya mbere nakubwira ntabwo tugeze mu matsinda bwa mbere. Bwa mbere twagezeyo bitewe n'amateka y'igihugu cyacu biranga ariko nashimira Imana ko amateka twongeye tukayari niwaringa tukayasubiramo. Nashimira abakinnyi ba Rayon Sports abaye umutoza n'abafana twabaye inyuma y'ikipe ni Rayon Win. Hanyuma ariko noneho ubu ngubu bigiye kugera ahakomeye cyane mugeze mu matsinda ni ibintu bitoroshye ama ekipe arakomeye ku munsi wo kuwa gatandatu ni ku munsi w'ejo tuzamenya iki amakipe azaba ari kumwe na Rayon Sports ibi byo mugiye kubyitwaramo gute nk'abafana? Okay. Nka ekipe ndakeka ko nka komite yacu niyo igomba gufokasinga ku mikino tugiye kujyamo nibategura neza ndakeka ko n'abakinnyi 11 kuri 11 experience na africaine na ndakeka niyo yaba ari umu europeyani ntabwo yaba ari kirisiyano ni wa wundi n'ubundi nawe byananiye ndakeka ko levo turiho kuba tugeze mu matsinda nicyekana ko n'ubundi dufite imbaraga zo kugera naha no kuyindi levo. Ekipe ya Rayon Sports hano kuri Stade General ya Kigali Nyamirambo ibyishimo ni byinshi cyane uyu nguyu afite igikombe afite amabendera afite ibintu byinshi wowe witwa nde? Okay, ni murakoze cyane banyamakuru ba RTV. Je nitwa Kagoma International. Hari za Kagoma nabonye hano mu Rwanda ariko nahisemo kongera izina international kubera ko nijye mufana mu Rwanda bwa mbere uvuza vuvuzera ebyiri icyarimwe ariko kubera ko vuvuzera zisa nkaho ziri kugabanyuka hano mu Rwanda ndi gushaka izindi sistemu zo gukoresha nzazibabwira nazo. Okay, ndishimye cyane kubera ko tugeze muri turunwa nibwo bwa mbere aba Rayon Sports tubonye bino byishimo biranejeje cyane. Ikindi kinejeje ni ukubona abanyarwanda bangana gutya uno mubare ungana gutya w'abantu baraye ijoro banze kuryamana n'imiryango yabo banze kuryama mu buriri bwabo bakavuga bati tugiye kwakira Rayon Sports. Ndabashimye kandi namwe kubera ubwitange bwanyu. Ikindi gikurikiraho nanjye fanatisme zanjye ngiye kongeramo imbaraga zirenze izo nari mfite. Murakoze, Imana ibahe umugisha. Thank you.
tuzabikora kandi ndabwo mu matsinda tuzagira kurashoboka murakoze urashaka nde inde inde ahaguruke vuba muri mate aravuze ngo ngo nubundi wakunda yakunda